Nongeye kuguha ikaze wahitamo kubana natwe umunsi ku munsi, ukadutega amatwi, ugakurikira Ibanga Official. Mbese umusanzu wawe ni ingenzi. Nagusaba wowe utarakora subscribe kugira ngo uyikore, ubashe kujya ukurikira ibiganiro byacu tunyuzaho. Mbese unadutera n'inkunga, uduha subscribe, uduha like and comment kugira ngo tubashe kumenya icyo mutekereza. Mbese nicyo nifuza ko twazabaganiraho mu kiganiro kizakurikira iki ngiki. Nguhaye ikaze. Nk'ibisanzwe mugiye kubana nanjye Bayizere Colette. Muri iki kiganiro rero tugiye kurebera hamwe insigamigani yitwa yanyoye nzobya. Uyu mugani baca ngo yanyoye nzobya wakomotse ku mugabo witwaga Nzobya w'Ingarurira mu Buyenzi. Yari umutoni kwa Mibambwe Sentabyo ahagana mu mwaka wa 800. Bawuca iyo babonye umuntu wanyoye agasinda cyane, bimwe bavuga ngo yabaye Sabizeze. Uyu mugabo Nzobya rero yabaye umutoni w'akadasohoka kwa Mibambwe Sentabyo. Bukeye Mibambwe afatwa n'ubushita buramwica, agwa i Remera rya Rukoma, ahangaha ni muri Taba cyangwa se muri Gitarama. Amaze gupfa, umuhungu we Gahindiro umuzunguye yangana na ba se wabo, abo bitaga Ibigina bya Ndabarasa. Semugaza wari umutware w'umutwe w'ingabo zitwaga Urukatsa, afatanya na Nzobya banesha Ibigina. Hanyuma ariko Nyiratunga nyina wa Gahindiro yanga Semugaza, bituma acikana n'Urukatsa bajya mu Ndorwa. Nzobya asigara mu Rwanda. Hanyuma aho Gahindiro amariye gutoneshereza Rugaju rwa Mutimbo, amugabiye akatsi ko haruguru y'inzira n'ako hepfo yayo, Nzobya asubira inyuma ntibamureba neza. Bigeze aho arasezera, ajya iwe mu Buyenzi ku musozi witwa Ngarurira. Amazeyo iminsi abantu b'amacuti ye baza kumubwira ko ibintu bimumereye nabi ibwami. Nzobya ariyumvira ati, uruzi Semugaza ngo acike ansige mu Rwanda? Aherako akoresha amakoro yo gutura Gahindiro i Rubona rwa Gihara muri komine Runda. Ubwo muri Runda ni muri Gitarama. Ahaguruka iwe Ingarurira, ataha muri Iceni ku bisi bya Huye. Mu gitondo arahava arataha, ataha i Mayunzwe mu Nduka, aha nawe ni muri Gitarama. Bucya ataha i Gihinga na Ruzege munsi ya Kamonyi, aha ni muri komini ya Taba. Ahageze araza inkera, arasinda n'abagaragu be. Inzoga imaze kumusaga, abwira abagaragu bati, ubonye ngo databuja Mibambwe ansige mu gihugu, none mbe nsigaye inyuma ya Rugaju. Mbese mwene databuja Semugeshi we ucika akansiga mu Rwanda yabitewe n'iki? Ati ubu ndagiye nsange databuja Mibambwe ku musezero i Rutare, ningera kumva ye niyahure mpane nawe. Ubwo yose yavugishwaga n'inzoga yanyoye. Nuko abagaragu be baramuhana, arabananira, atesha inzira ijya i Rubona kwa Gahindiro, aboneza iyepfo ku Kavuza n'Uruyenzi. Yambuka Nyabarongo ataha Ikinyinya mu Bwanacyambwe, ahangaha ni muri komine
ya Rubungo. Amaze kuhagera nanone araza inkera. Isindwe riramudanangira, akomeza ya migabo ye yo kwiyahura ntiyagaruka. Ibwami bamenya ko acitse kwa Semugaza, bohereza ingabo zo kumutangira ngo zimufate. Nzobya amaze kubyumva arahaguruka ngo acikane n'ingabo ze nka Semugaza, ariko abantu babonye ko babungerezwa n'ubusinzi bamwegukaho basubira igihara kwa Gahindiro barayoboka. Nuko Nzobya nawe abonye abantu bamushizeho, yambuka Nyabarongo aboneza iy'Iburiza, ageze ku mugezi wa Rusasa na Ntarabana inyota iramurembya, ajya ku musozi anywa amazi. Amaze kuyahaga ariyahura arapfa. Icyo cyambu yanywerewemo cyitwa Akazi, niho havuye ijambo rivuga na n'ubu ngubu ryo kunywa akazi ka Rusasa. Ayo mafuti yose rero Nzobya yakoze kuva ku Kamonyi kugeza i Rusasa na Ntarabana, yayakoreshejwe n'itende ry'inturire yiyoshyaga, niyo bise Nzobya. Babonye urupfu rwe ruturutse ku itende ry'ubuki n'inturire, barabimwitirira byitwa Nzobya. Kuva ubwo inzoga yose y'itende bayita Nzobya. Nibyo bavugira ku muntu isindwe ryakoresheje ibidakorwa, bati noneho si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya. Ariko kandi kunywa Nzobya, uretse abavuga ko bikomoka kuri uwo mugabo Nzobya wo mu Buyenzi, hari n'abandi bavuga ko byakomotse ku nka ya sekuru wa Nyirarucyaba rwa Gihanga. Mu bitekerezo bavuga ko Nyirarucyaba akiri umukobwa w'inkumi yacishije amata sekuru ubyara nyina, agira ngo abise Gihanga yima ingoma. Mbese yari amwicishije kugira ngo abise Gihanga yima ingoma. Sekuru wa Nyirarucyaba yari umwami wo mu Basangwabutaka. Bukeye Gihanga agisha umukobwa we inama, ati ese mwana wanjye ko naje ino ngira ngo ninjye uzaba umwami, none databuja uriya ari we sogokuru wawe, tumugize dute ngo ambise nibere umwami? Nyirarucyaba aramusubiza ati hora nzi uko nzabigira, nzabikurangiriza. Ubwo kwa sekuru hari inka yitwa Nzobya. Bukeye Nyirarucyaba ajyana umubiri we wose, amarayo iminsi. Umunsi umwe sekuru ajya guhiga. Ahigutse afite inyota, asanga Nyirarucyaba ari uri mu rugo wenyine. Avuruga amata ya Nzobya ashyira mu nkongoro aramuhereza. Sekuru amaze kunywa atangira kugira isesemi araruka. Nyirarucyaba abibonye yihina mu cyanzu, urugo aruha inkongi y'umuriro, araboneza yigira iwabo kwa Gihanga. Nyina wabo witwaga Gihogwe. Uyu rero Gihogwe niwe kuvuza irya Gihogwe byavuyeho. Asohotse asanga urugo rwahiye kare, induru ayiha umunwa, ariko habura uwagira ati komera. Nuko sekuru wa Nyirarucyaba apfa atyo, azize ko yanyoye amata ya Nzobya. Aya mata rero sekuru yanyoye niyo bagereranya n'inzoga umuntu anywa agasinda byo gupfa, bati si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya, cyangwa se yanyoye ikishi.
Nuko Nyirarucyaba amaze kwica sekuru atyo, Gihanga yima ingoma, umukobwa we arongorwa na Kazigaba, ariko asaba se ingororano y'uko yamuhekesha ingoma. Gihanga amusezeranya ko abana bamukomokaho bazitirirwa izina rya Gihanga, ariryo zina rye, nubwo ari umugore bwose bakitwa Abacyaba. Kuva ubwo rero kugeza n'ubu, kunywa nzobya bifatwa nko gusinda ugata ubwenge, mbese kunywa ikishi. Mwakoze cyane kubana natwe mugakurikira iki kiganiro, mukemera ko mwumva ikiganiro mukakirangiza. Inkunga yanyu yo kumva iki kiganiro kikaba kirangiye ni inkunga ikomeye, ndabashimiye. Nongere mbibutse ko wifuza ko twazakubwira umugani cyangwa se insigamugani mu kiganiro kizakurikira iki ngiki, watwandikira muri comment. Waba utarakora subscribe ukayikora, waba wanakunze ikiganiro cyacu ukaduha like,